ni uko urupfu rumaze gusinda nyamusore arwiba irisiti yabagombaga gupfa asanga ni we warutahiwe kubagombaga gupfa ni uko ahita yikura ku mwanya wa mbere yishyira ku mwanya w'inyuma ntacyo wumvamo ntabwo hatangira kumwenyura ngo bumve ibyakurikiyeho simba kuri yutube wandikemo judehesi uburyohe bw'imyandiko tucuramutzen uye cucuramutta owewaturamuqisembere ummbati umuchoñarmana udachicantugachiqiye udachikantugachiqiye ikinyarwanda ururimi rwacu mu buryohe bw'imyandiko hamwe na jdece jean daniel nsindayigaye ndabasubije mwese nanabaha ikaze muri uyu mwanya ururimi rwacu rw'ikinyarwanda nyungukiramo byinshi binyuze mu myandiko itandukanye ibumbatiwe icyanga cy'amagambo y'umwimerere twarazwe n'abakurambere batubanzirije kubona izuba muri uru rwanda rwa gihanga wa inka n'ingoma mwakwibaza muti kuki ururimi rwacu mu buryohe bw'imyandiko twahisemo imyandiko kubera ko ariho uhita wumva mu buryo bubangutse ubuvanganzo nyarwanda cyane cyane nyemvugo bwo muri rubanda bugizwe ahanini n’imbyino, ibisakuzo ibitekerezo amahamba amahigi amasare ibisingizo ibihozo amagorane ibitongero imigani insigamigani ibyivugo amazina y'inka ndetse n’ibisigo hamwe n'imivugo myinshi mu myandiko yacu ikaba yiganjemo ibitekerezo insigamigani n'imigani miremire ngo ibyo ibyo cy'amagambo y'ikinyarwanda ururimi rwacu twumva mu buryohe bw'imyandiko kuri youtube umuyoboro witwa judas uburyohe bw'imyandiko reka uburyohe bw'imyandiko tubukomereze muri yu mugani wa gashanjem akoma kagira gute gashanjem akoma induvi iryo zina bishoboka ko ari ubwa mbere bwa nanjye ni uko nakobeshye gashanjem akoma mbere yuko na tureba ibya gashanje amakoma reka ngo sabe ukore sabusikarayibe rayikeshena komenti icyanga cy'amagambo kiri muri ubu buryohe bw'imyandiko by'umwihariko muri uyu mugani wa gashanje amakoma ntihagire uwo gicika mwibande cyane kuri rayikeshena komenti mbere yaho ariko reka nkumwenyuzeho gato uke mu maso umusore waguriye urupfu agatama ariko ruranga ruramujyana ubwo nturatangira kunyurwa n'icyanga ubwo ntubatangira kunyurirwa n'iki cyanga kiri muri uyu musore waguriye urupfu uhita usimbukira kuri yutube wandikemo jidesi uburyohe bw'imyandiko kera habayeho umusore watinyagura urupfu byasaze noneho aza guhura narwo arujyana mu kabari gufata kamwe kugira ngo arugushe neza rutamwirenza nuko urupfu rumaze gusinda nyamusore arwiba irisiti yabagombaga gupfa asanga niwe warutahiwe kubagombaga gupfa nuko ahita yikura ku mwanya wa mbere yishyira ku mwanya w'inyuma ntacyo wumvamo ntabwo uratangira kumwenyura ngo wumve ibyakurikiyeho simbukira kuri yutube wandikemo jdehesi uburyohe bw'imyandiko ni ukurupfu aho ruzanzamukiye inzoga zimaze kurushiramo ruramubwira ruti uru muntu w'umugabo kabisa wanguriye ndavamvagara kubw'izo mpamvu rero wari nimero ya mbere kuri iyi lisiti zindi bukwice ngiye guhera kuri nimero ya nyuma umusore nyagusengerera urupfu yari yiyanditse ku mwanya w'inyuma nyine mwumva na uko nyamuhungu yahisamera herega ntirugurirwa kandi burya icyawe ntaho kijya niba inzogera igomba kwirenga uyu munsi irirenga byanze bikunze si igihe wahera ntahera nyamusore wihaye ibyo kugurisha neza urupfu rukanga rukamutwara nta cyanga wumvisemo ngaho usimbukira kuri yutube nanone wandikemo jidesi uburyohe bw'imyandiko icyanga nk'iki gituma ucya mu ruhanga ntikizajya kigucika kandi hano tujye mu cyanga tuvane mu buryo bw'imyandiko muri uyu mugani wa gashanje amakoma kera habayeho umugabo akitwa agashanje amakoma yari umutahira w'inka z'umwami amapfa aratera ubwatsi burabura gashanje amakoma abwiriza abashumba kwimura inka bazimurira i burundi ariko bazijyana rwihishwa bagenda bavuga ko bazishoye bageze ku iriba barazuhira inka ziranywa gashanje amakoma abona ahantu hari ubwatsi babwahura inka ndetse bahaca n'ibiraro umurundi aho yitwaga ntare igihe ntare yicaye ku irembo abona umwotsi uhemema mu ishyamba biramuyobera abashyushya abagaragu be nabo baramuhakanira ngo aribeshya yaroye nabi ntarebe imbangamunda yohereza abagaragu be babiri atina umujye kundebera biriya mbona bisa nk'umwotsi baragenda bahageze gashanje amakoma abatekerera agatabi baratumura barangije abaha amazi barayinyuguza abaha amata barayanywa arabananira gashanje amakoma ati dore murazinyoye ntimuzazibure abagabo baragenda babibwira ntare ko bahasanze abantu bicira ibiti byo kuzavamo inkwi yongera kubona umwotsi noneho yohereza abandi bahungu babiri bakiri bato ati ntimugende mundebere ubyuriye mwotsi maze iminsi mbona baragenda bahageze basanga inka zirarisha gashanje amakoma abaramutsa vuba ajya kubatekerera agatabi iyi inka ikizi abaha amata baranywa bamaze kunywa amata baragenda gashanje amakoma arabaherekeza agiye kubasezeraho arabihanangiriza ati muramenye ntimuzabure izo munyoye abo bahungu babiri bakiri bato baramusubiza bati tuzinyoye turi ku rugendo si zo zatoreze baragenda babwira ntare bati ntabashumba baturutse i rwanda bakuragiriye ubwatsi ntare atumize intore ze bajya guhiga ariko bagenda bagiye no kunyaga izo nka baragenda basanga agashanje amakoma ati ni muremuretse ndahire amaze kudahira igicuba agiterera mu iriba uruzi araruvogera n'inka ze babona ayageze hakurya baramuhamagara aritaba bati ko basize igicuba agashanje amakoma arabasubiza ati igicuba ntikirute amagara yanjye ntikirute inka zanjye nshoreye agashanje amakoma agaruka mu rwanda asanga amapfa yarashize gasanje amakoma ati mbabajwe nuko nasizi Burundi igicuba cy'inka z'umwami ati ngiye kujya kwa ntare maze nzamubwire ikintu kimubabaje ati nimushakire ibibohesho intamyi n’impamvu nzajya kubibunza i Burundi barabimuha aragenda agera kwa ntare mu rugo rwabagamo umukobwa we wari warabenze bose maze se amwubakira urwe rugo gasanje amakoma araza no mu rugo rw'umukobwa wa ntare ati yemwe bene urugo tumushake ibibohesho kandi biragurwa inyana umukobwa wa Ntare aramwumva aravuga ati ntimujye kunzanira inyana ndashaka kugura ibyo bibuhesha umuntu batumye aragenda arahera gasanje amakoma baramwicaza bamuha amata aranywa bamaze kwira bamusasira mu nzu yo mu gikari yanga kuharara ngo hararyana bamuzana ikambere abariho bamusasira ari araganira n'uwo mukobwa bugiye gucya gasanje amakoma aramurongora Barabana ndetse umugore abyara bitazwi ntare aza kubimenya ariyamira ati umwana wanjye abe yarabenze imfura none abenguke umuntu waje abunze intamyi bari bamaze kubyara n'umwana w'umuhungu kandi babaga mu nzu ntibasohoke gashanje amakoma abwira umugore ati nkumbuye iwacu umugore ati ntangwa nawe ubakumbuye ubazi. nkanjye se utazi idatabukwe simenye na mabukwe icyo gihe bamenya ko ntare agiye kuza kubatera bahambira utwangushye baragenda gashanje amakoma n'umugore we bageze hakurya y'uruzi ntare abona barembera ati ni mugende ishyano rirabunga gashanje amakoma aramusubiza ati wagize ngo igicuba cy'umwami w'u rwanda kizahera ni uko gashanje amakoma agarukana umukobwa wa ntare ahetse umwana umwami w'u rwanda aramugororera usibye wahera hahera umugani amakoma niba rero nturiwe n'icyanga cyo muri uyu mugani amakoma reka nkubwire rwose wongere ukore sabusikarayi burayike shayina komenti wibanda kuri rayike kugira ngo iki cyanga cy'amagambo kitagira uwo gicika atanuriwe hari ikintu isa ntakubwira bikore rwose twari turi mu buryohe bw'imyandiko twiyumvira icyanga cy'amagambo agize ururimi rwacu rw'ikinyarwanda Twarazwe n'abakurambere bacu badutanze kubona izuba muri uru rwanda rw'imisozi igihumbi uramutse unyarukiye kuri yutube ukandikamo jds uburyohe bw'imyandiko iki cyanga cy'amagambo wakihasanga wakihasanga nyine mu buryohe bw'imyandiko reka mpinira niba wari wenyine nyarukira kuri uwo muyoboro jds uburyohe bw'imyandiko urahasanga n'ibindi byinshi byuje icyanga cy'amagambo agize ururimi rwacu rw'ikinyarwanda

ni miyambiriza iki nimba imiga ni n'amahamba sakwe sakwe ntizibagiraneye